Ni umukinnyi wa filime mu gihugu cy'Ubuhinde, ariko abenshi baramutinya bitewe n'indoro ye. Ni umugabo ufite isura ikanganye, abenshi bamuzi nka Ajay Devgan, akaba ari umukinnyi ukora muri sinema y'Ubuhinde, akaba na producer wa filime, umwe mu bakinnyi bakinnye filimi nyinshi mu gihugu cy'Ubuhinde. Yagaragaye muri filimi zirenga 100 kandi yatsindiye ibihembo byinshi, harimo ibihembo bine by'igihugu bya Filmfare. Mu mwaka wa 2016 yahawe icyubahiro na guverinoma y'Ubuhinde hamwe na Padma Shri. Umugore we yitwa Kajol Devgan. Nkwibutse ko iyi channel yitwa Rukezo. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel, tuguhaye ikaze, kandi nawe niba uhora udusura, uri umuntu w'agaciro kuri twe. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel, reba ahantu handitse subscribe, ukandeho, ufungure inzogera kugira ngo nitujye dushyiraho ikiganiro kitazajya kigucika. Reka dutangire tureba amateka ya Ajay Devgan. Ubundi amazina ye nyakuri yitwa Vishal Viru Devgan, uzwi nka Ajay Devgan. Yavutse ku ya 2 Mata umwaka w'1969, avukira mu muryango wa Vishwakarma ukomoka Amritsar muri Punjabi. Uyu muryango ufite aho uhurira n'inganda za sinema mu gihugu cy'Ubuhinde i Mumbai. Papa wa Devgan yitwa Viru Devgan, yari umukinnyi wa choreography, akaba n'umuyobozi wa filimi y'ibikorwa action, naho nyina yitwa Veena Devgan, umukinnyi wa filimi akaba n'umwanditsi wazo. Ajay Devgan yarangije amashuri yisumbuye ya Silver Beach i Juhu, nyuma yiga muri Mithibai College. Devgan yatangiye gukina filimi mu mwaka w'1991. Yahinduye izina rye ry'ubuhanzi ku izina rye ry'amavuko Vishal, ahinduka Ajay kubera ko abandi bakinnyi benshi bitwaga Vishal. Yanze kugira uwo bahuza izina. Yatangiye umwuga we agaragara muri filimi y'urukundo hamwe n'icyamamare Madhur muri filimi yitwa Phool Aur Kaante. Iyi filimi yamuhesheje igihembo cya Filmfare, igihembo cyiza cya mbere cy'abagabo. Filimi yakurikiyeho yari Jigar mu mwaka w'1992, filimi y'ubuhanzi bwa Bollywood yakinanye na Karisma Kapoor. Yasohoye mu mpera z'icyumweru cya Diwali, maze iba muri filimi zirindwi zinjije amafaranga menshi uwo mwaka, itwara miliyoni 7 z'amapawundi. Reka turebe zimwe muri filimi uyu mugabo Ajay Devgan yagukiniye. Ntitwazivuga ngo tuzirangize, gusa reka turebere hamwe zimwe muri filimi uyu mugabo Ajay Devgan yagaragayemo. Yagaragaye nko muri filimi ye yitwa Phool Aur Kaante, Jigar, Platform, Dil Hai Betaab, Deewane 1, Dilwale, Kanoon, Suhaag, Jawan, Ishq, Pyaar To Hona Hi Tha, Deewane, Raju Chacha, The Legend of Bhagat Singh, Car, Fun Unlimited, Cash, Sunday, Lead, Singham, Hey Bro, Guest in London, Simba, Dedh Pyar De, Veer, Triple R, Runway 34, Shaitan. Arongera agaragara muri Singham yasohotse ejo bundi, Hamagara Gustave. Wakoze kudukurikira, kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo tujye tubana ku biganiro tubagezeho umunsi ku wundi. Ciao ciao.